Platini rero muri studio cya mbere ntabwo mwabura lyrics ahari. Hari ukuntu muri studio no hanze nuko urumva na character yo kuba ari umushapu niba ariko nayivugara, energy ze ziba ziri high n'ibiki. Rero ntago mwapfuye kuvuga ngo turaririmba kuri iki. Ibyo kujya gushaka amagambo na urumva lyrically gushaka kwandika indirimbo biramworohera kabisa. Nicyo namvuga ari strong lyrically and melodically, ubwo kubindi out of the studio performance kuri stage Evan nanjye ndicara kabisa Okay. Baba. Yeah. Naye nabisobanura gute se rero umuntu ubwira ati ririmba gutya akabikurusha. Nukuvuga ngesho nko gucreatinga melody. Ndi kumva twagenda gutya ati kaze nkwereke. Akabikwita ukavuga ati wow. Kabisa. Okay. Ari strong rero nkuko bivuze just one take. Nshobora gufata monge wakanya kuyangwa kamelody nkanoze fresh nkanyusure neza ariko abari vuba bayiteguye cyane, so he's flexible, anabivuze vocally.